sibya Yesu abagu yebari hafi nabazi miyena oyandugahe lekure cyane kwa mama sibya Yesu abagu yebari hafi nabazi miyena umurimo muradu dufite umwete muke dufite umwete muke n'umurine ry'umusange utimwa mifashu umurimo muradu dufite umwete muke dufite umwete muke n'umurine ry'umusange kumusange utimwa mifashu. Hallelujah. Hallelujah. Yesu. Hallelujah. Urakwiye. Yesu dushyigikire. Nubwo utazigushomoka kukuta rumuhanga hanyagu sako wamenye ko Yesa babarira ujubwira abandi bo Hallelujah. ibyo yagukoreye nukumwinginge ingagufashe ukimwami nyigisha ni wowe ushoboye Kristo ujye ubwira abandi bo ibyo yagukoreye Amen. Amen. Hallelujah. Mary Mana Machine. Imana yaravuze umwaka usoza ushize iravuga ngo uyu mwaka ni uwo gukoreshwa ibihambaye kurusha. Iravuga ngo ni umwaka wo kuva mu bwiza bumwe tujya mu bundi, kandi byari mu bihe bibi, byari mu bihe bigoye, byari mu bihe no guterana,
bitoroshye. Ndagira ngo mumera amashyi Imana. Amen. Imana iravuga ngo tugiye kwaguka, tugiye kuva ahangaha twicaye kugira ngo dusohoke, kugira ngo tuvuge Kristo mu turere twose tw'iki gihugu, tujye mu Rwanda, tujye muri Kongo, tujye mu bihugu bituzengurutse, tujye no mu mahanga yose. Rimwe na rimwe nkagira gushidikanya. Ndagira ngo mumfashe dushime Imana, kuko Imana ntabwo ikoreshwa n'amarangamutima yacu. Imana ntisubizwa inyuma n'intege nke zacu no gushidikanya kwacu. Ibyo yavuze no kubikora izabikora. Nasenze igihe kirekire ndavuga ngo Mana dukeneye kugira indi korali. Ndanabivuga cyane ariko bikanga, kuko nabonaga igihe kirageze cyuko tugomba gusohoka hano tukajya kwamamaza Kristo hirya no hino. Ariko nkavuga se niba twagiye tuzajya dusiga ko tuza hano kugira ngo duhure n'Imana tuyiramye, tufashwe, tugere imbere yayo. Ijambo rimwe rivuga ngo tuyiririmbire n'amajwi yose n'ibicurangisho by'amajwi maremare n'amajwi mato byose. None nituba tugiye hazajya hasigara hati? Iyi korali ni igisubizo cy'Imana. Iyi korali izagera kure, kuko ntabwo yavuye muri lobbying z'abantu. Iyi ntabwo ari umurimo w'abantu, ntabwo ari umurimo wacu, nta mbaraga twabishyizemo. Uyu ni umurimo w'Imana. Abangaba ni ifatiro ry'umurimo munini, kuko iyi ni korali izaguka cyane. Aba nabo bazajya bahagarara bavuge ngo nitwe twari abambere duhagaze imbere y'iteraniro kuri Mahoko. Sinzi niba icyo gihe bazaba babivuga turi hehe, niba tuzaba turi Kinshasa, niba tuzaba turi Nairobi, niba tuzaba turi, ariko bazibuka ngo nitwe twahagaze imbere dutangiza iyi korali ya kabiri. Ndagira ngo rero mbasabire umugisha. Umutima wanjye uranezerewe, sinzi icyo navuga. Ndagira ngo umuntu wese uko ashoboye gushima Imana, nushaka usakuze, nushaka ucurire, nushaka usimbuke, just up and let's shout and thank God for who He is and for what He's doing and for who He is. And our Lord is super good, our Lord is great, and I want to thank Him for what He has done, what He's able to do. I want to pray a blessing. Mana turagushima. Lord, I bow down. Duciye bugufi kuko uri Imana ikomeye. Uri Imana iyo ivuze no gukora irakora. Mana ntabwo ujya ukangwa n'amagambo. Yesu ntukangwa n'amagambo, kuko mu bavuzwe cyane ni wowe wavuzwe. Ariko ntibyatumye udacungura isi ngo uyu munsi tube dupfukamya aha tukuramya. Warakoze kuko wacagaguye amagambo y'urucantege. Warakoze kuko warwaniye intambara buri wese muri aba ngaba bahagaze imbere batangiza uyu murimo. Mwami, ndatura imbaraga zawe. Nagusabye kugira ngo Mwami wowe uzabakoresha iby'ubutwari birenze ibyo wigeze kubakoresha mu minsi yashize. Uzabageze kure harenze aho wigeze ubageza mu gihe cya kure. Mwami, ibyo uzakora ntazaba ari twe tugaragara, ahubwo wowe wenyine uzahabwa icyubahiro. Imitima yacu iranezerewe Mwami. Twifatanyije nabo mu ijuru kukuramya. Twifatanyije n'ibizimya bimwe n'ibizima bine Mwami. Tuguhaye amashyi n'impundu kuko yakwiriye. Ntacyo twavuga kirenze kugushima. Be worshipped. Receive all the glory. Receive all the honor, God. Receive our glory. We give you all the glory because you deserve it. Mwami, tugushimiye kuri Imana ivuga igakora. Niyo mpamvu twese duciye bugufi kugira ngo ujye utuyobora. Uzakoreshe abakozi bawe by'ubutwari. Uzabagure mu buryo bwose bushoboka.
uzaha umugisha imiryango yabo, uzabahe kugukiranukira mu gihe bagukorera, uzabahe guca bugufi, kuko nibaca bugufi wowe uzabashyira hejuru. Uzabarinde mwami umwuka w'ubwibone, uzabacishe bugufi muri byose, ahubwo bagurira impano kugira ngo impano zabo zikuvuge, zikwamamaze, zicecekesha amagambo y'urucantege, zicecekeshe Satani, zicecekesha abanzi bose nibatambuka, kuko aba ni abakozi bawe. Icyubahiro ni kibi cyawe none n'iteka ryose. Amen. You're loved. Let's continue to worship.